Aka kanya turi kuvugana Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifatiye ibihano abayobozi bakuru b'u Rwanda, mu minsi yashize nibwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabwo zari zafatiye ibihano igisirikare cya RDF ndetse n'abayobozi bakuru bacyo bagera kuri 4, ubwo ni abajenerali. Ibi ngibyo byaravuzwe cyangwa se iri tangazo rikimara gusohoka ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yafatiye ibihano igisirikare cya RDF, ubwo ni Rwanda Defense Force, ndetse n'abayobozi bakuru bacyo nabo ikabafatira ibihano, harimo kubabuza uburenganzira ku mitungo yabo iri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se kuyifatira. Aha ngaha rero icyo babashinzaga nta kindi cyangwa se icyo baba bashinza igisirikare cy'u Rwanda ni uko bavuga ko gitera inkunga ingabo za M23, ndetse bakavuga ko bamwe mu barwana muri icyo gisirikare cya M23 ari Abanyarwanda. Gusa mu bihe bitandukanye ubuyobozi bw'u Rwanda bwagiye buhakana ko ibyo bintu atari byo, ndetse bukerekana n'impamvu zigiye zitandukanye zigaragaza cyangwa se zinyomoza ayo makuru abavuga ko abasirikare b'u Rwanda aribo bari kurwana na FARDC cyangwa se aribo bari kurwana na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi bihano bikimara gusohoka by'uko Amerika yashyizeho ibihano ku gisirikare cy'u Rwanda ndetse n'abasirikare bakuru, byagiye bivugwaho n'abantu bagiye batandukanye, yaba abanyapolitike mu nzego zigiye zitandukanye hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Bakavuga ko rero ibyo bintu bidakwiriye, ariko nanone ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bamwe mu bayobozi bayo nko bita Patrick Muyaya, n'umwe mu bicinye icyara, aravuga ati ahubwo bari baratinze gufatira u Rwanda ibihano, ndetse aranavuga ati ni ukubera icyo ahubwo ibindi bihugu bidafatira u Rwanda ibihano kubera ko rufasha M23. Akaba ari umwe rero mu bantu bagaragaje cyangwa se bagaragaje ko bashimishijwe no kuba abasirikari b'u Rwanda bakuru ndetse n'igisirikare muri rusange cyafatiwe ibihano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo bihano rero akaba ari ibyababuzaga n'ubundi kugira uburenganzira ku mitungo yabo iri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se iri muri Amerika. Nyuma yo kuvuga ibyo ngibyo rero bita Yolanda Makoro, uyu nguyu akaba ari umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda, nawe yagize icyo abitangazaho. Yolanda Makoro rero akaba yarasubije adaciye ku ruhande uwo bita cyangwa se Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yicinyaga icyara kubera ibihano Amerika yafatiye RDF cyangwa se Rwanda Defense Force. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolanda Makoro yatangaje ko rero ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye ingabo z'u Rwanda RDF bitazahagarika intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ati ibyo ngibyo ntabwo bishoboka, ntabwo bivuze kuba barafatiye ibihano igisirikare ndetse n'abasirikare bakuru ko bizarangiza intambara yo muri Repubulika yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ihagaze. Kuva rero itangazo ry'ibi bihano ryasohoka ku mugoroba w'iya 2 Werurwe cyangwa se ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 3 2026, abayobozi muri guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo batangiye kwicinya icyaha cyangwa se batangiye kwishima, bavuga ko rero Amerika yabasubije icyifuzo bamaze imyaka myinshi bafite. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bamwita Teresa Kayikwamba Wagner, we yatangaje ko rero icyemezo cya Amerika cyagaragaje ko nta muntu ugomba guhora arenga ku masezerano. Yongera ko rero abayobozi bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bahagaze bashikamye, ati rwose duhagaze dushikamye. Ibyo ni ibyagarutsweho rero na Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Teresa Kayikwamba. Makoro yasubije rero Kayikwamba ko ibinyoma n'ingabo zose za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikomeje gushyira mu icengezamatwara. Aragira ati ukuri kugaragaza ko ariyo ya mbere ifasha umutwe w'iterabwoba wa FDLR ugamije cyangwa se ugambiriye guhungabanya umutekano w'u Rwanda, hanyuma bakawurekera cyangwa se bakawushyigikira, n'ubundi uwo mutwe wa FDLR ukagumya kuba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu magambo yagize ati Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iracyari nimero ya mbere mu gufasha FDLR ibikomeza kubangamira umutekano w'u Rwanda. Ibinyoma byose rero n'umutungo washyirwa mu icengezamatwara hagamijwe guhisha ubufasha Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iha FDLR ntibizakuraho
iki kibazo. Yashimangiye ko rero ibihano Amerika yafatiye RDF cyangwa se Rwanda Defense Force ndetse na bamwe mu bayobozi bayo bibogamye kandi ko bizatuma leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeza kwifashisha imbaraga z'igisirikare. Ibyo rero bikazenyegeza n'ubundi intambara n'ubugizi bwa nabi, ubuzima nabwo bukahatikirira cyangwa se abantu bakapfira. Uyu makuru yagize ati ikibabaje rero nuko ibihano yagize ati ikibabaje nuko ibihano bibogamye bisunikira gusa leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kwizirika ku gushaka igisubizo cya gisirikare. Ingaruka n'ibyo tubona ubu ngubu, gukururuka kw'intambara, kwiyongera k'ubugizi bwa nabi, gupfusha ubusa amahirwe, igikomeye kikaba kubura ubuzima bwa muntu. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Amerika bishinza u Rwanda gufasha AFC M23. Gusa Macron yatangaje ko iri huriro ryavutse kugira ngo rirwanye itotezwa rikorerwa abanyekongo rishingiye kuri politike ya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yo gushyigikira rero abamunzwe n'ingengabitekerezo ya jenoside. Macron yagaragaje ko rero amagambo menshi yibasira abatutsi arimo ayavuzwe n'uwahoze ari umuvugizi w'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, General Major Sylvain Ekenge, ubwo yari kuri televiziyo y'igihugu RTNC, ariyo atera ubugizi bwa nabi bushingiye ku moko bushobora n'ubundi gukwirakwira mu karere kose. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda yavuze ko rero mu gihe abantu bashaka igisubizo cy'ibibazo baba badakwiriye kugoreka ukuri cyangwa ngo bakwigiye cyangwa ngo bakwirengagize, kuko kubikora uko ari byo bituma ibibazo bidakemuka mu nzira ziboneye. Amasezerano ya Washington yashyizweho umukono muri Kamena 2025 ashimangirwa mu Kuboza uwo mwaka. Yateganyaga ko rero leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igomba gusenya umutwe FDLR mu buryo bufatikanye, mu Rwanda narwo rero rugakura ingabo z'ubwirinzi rwashyizeho. Nubwo rero raporo y'impuguke z'umuryango w'abibumbye yemeza ko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yakomeje n'ubundi guha ubufasha FDLR na nyuma y'aya masezerano y'amahoro yasinyiwe Washington, Amerika ntacyo yabikozeho, nta n'icyo ibivugaho. Ibiro ntibyagiye bigarukwaho n'impande zigiye zitandukanye nyuma y'uko Amerika ivuze ko ifatiye ibihano cyangwa se ishyizeho ibihano ku gisirikare cya RDF ndetse no kuri bamwe mu bayobozi bayo, ariko bisa nkaho nta n'icyo byatanze kubera ko Amerika yahise isohora n'ubundi irindi tangazo cyangwa se yahise isohora ibindi bihano ku Rwanda, aho yamaze gutangaza ko rero abayobozi bakuru b'igihugu cy'u Rwanda batemerewe gukandagira ku butaka bwa Amerika, yaba abo bayobozi yaba bakomokaho bose rero bakuriyeho icyo bita visa, ntabwo bemerewe gukandagira muri Amerika. Ni itangazo rero risohotse mu kanya n'ubundi rikaba risohowe na Amerika, rivuga ko nyuma yo gufatira ibihano igisirikare cy'u Rwanda RDF ndetse na bamwe mu bayobozi bacyo, kuri ubu ngubu bamaze kubifatira n'abayobozi bakuru b'u Rwanda batemerewe gukandagira ku butaka bwa Amerika, ndetse n'ababakomokaho cyangwa se ab'umuryango wabo nabo ntabwo bemerewe gukandagira ku butaka bwa Amerika. Ibyo ni ibihano rero bikomeje gushyirirwaho u Rwanda, akaba ari ibihano bishyirwaho bashinza u Rwanda gufasha umutwe wa M23 urwanira mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni igisirikare cy'inyeshyamba kirwana n'ubundi n'ingabo z'igihugu cyabo, aho bavuga ko baharanira uburenganzira bwabo ndetse no kwishyira ukizana bimwe n'igihugu cyabo kiyobowe na Antoine Felix Tshisekedi. Ni intambara rero cyangwa se intambara ihamaze igihe ndetse imaze no guhitana bamwe mu basirikare bakomeye ba kino gisirikare cya M23 ndetse n'abasirikare n'ubundi b'igihugu ba FARDC n'imitwe bafatanije ibafasha n'ubundi kurwanya na M23. Amaze kugwa rero abantu benshi, wenda umaze kwicwa vuba n'ubita Wiringoma wapfuye mu mpera z'ukwezi kwa kabiri ku mwaka w'2026 ari nawo turimo. Ibyo rero byose bikaba bimwe bikomeza kugenda byenyegeza umuriro
muri ino ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko Amerika nyuma yo guhuza u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'amasezerano yasinywe y'amahoro, bagasaba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guca cyangwa se gusenya umutwe w'inyeshyamba za FDLR ziba zifite umugambi mubi ku Rwanda, hanyuma u Rwanda narwo rugakura ingabo zarwo ku mupaka wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda. Ariko ibyo byose ntabwo byigeze bigira gute, ntabwo byigeze byubahirizwa, ahubwo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakomeje gufasha FDLR nkaho nta cyabaye cyangwa se nkaho ayo masezerano atigeze asinywa. Jabless Nyagasana akomeza abarinde, mukomeze mukore subscribe kuri Top Media, abatarayikora bayikoze turabashimira cyane, ibihe bibahire.